Ichint. No, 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 kumbuga zikoranya amakuru ibintu bijyanye na churches ibiriziya cyangwa n'amakanisa ibiki zimisi mbibona kandi sibwo bwa mbere hari ubundi icyo kibazo cyavutse sinzi niba bamwe mubyibuka bazahari abantu basa na bijisha ntibagire memore ikintu cy'amakanisa ni iki murabanza mugahera ku induri kavuga bafunze amakanisa babanje ugahera kuvuga ngo ariko ubundi yagiye hote makanisa cyangwa niki niki ukabona amakanisa mu Rwanda ngo amakanisa bafunze ibihumbi amakanisa ibihumbi niki mwarwaye iki koko abanyarwanda mwa ariko ni ngira ngo ni ibibazo byo kuba abanyafurika abanyafurika dufite ikibazo rwose imbaraga twari dukwiye kuba dukoresha gukemura ibibazo bya buri munsi bitureba bitu duha umutekano biduha bituzamurira ubukungu bituma umunyarwanda atagira inzara atagira biriya bibazo navugaga zose mugiye kuzimarira mu bintu ko twagize iki kiganiro tukakiganira bihagije ndetse bigasa nkaho hafashwe umwanzuro habaye iki nyuma yaho ku buryo twongera tugasubira hahantu ubu koko mwebwe nk'abanyarwanda n'aba bice mwebwe abadepite mwicaye hano ubwanyu ubu hejuru yo kuba umudepite mwumva mufite aho mushingira ku buryo buri wese muri mwe yagira ikanisa mu gikari cye ukaba umudepite ukaba umupastori ukagira ikanisa warangiza erega abantu bakishyura bakabishyura n'udafite na wa wundi wabujije ibikorwa byari bikwiye kuba bimuha amafaranga agomba kwishakamo amafaranga akuzanira akaguha mu kuvuga rero abantu bavugishije ukuri ayo makanisa amwe yagiyeho kugira ngo abantu bakamure na duke abantu bafite bibonera umutungo wabo ni iki ni indwara ki ubwo rero bameze batyo hari n'ubwo ugira uti wenda bifite ishingiro ariko wenda niko mubyumva sinzi ariko sibyo ko bamwe tutabyemera uhuye n'umuntu aravuga ngo urareba nijoro nari ku musozi kanaka nabonekewe nahuye n'Imana navuganye nayo waba ugahura n'undi akakubwira nawe ukundi Imana ibyo yamubwiye wahura n'undi ni umuhanuzi arahanura ibizaba ejo kuri kanaka no kuri kanaka mbere na mbere njyewe mpuye nawe ukambwira ibyo nabanza kukubaza niba utari umusazi
kumbukuru umusazi niho nahera icyakabiri na gusaba ubuhamya evidence ibingi uvuga yuko arayihuye n'Imana ibyo yagutumye cyangwa yakuntumyeho nyereka gihamya ariko abanyarwanda mwarapfuye mugera hangaha ku buryo umuntu aza akabarindagiza ariwo umuntu warindagiye akaza akabarindagiza mugakurikira ntibibe hamwe ntihabe handi bikaba ahantu magana ibihumbi igihugu se ngo kiba kikiriho ko mwashize mutabaho ariko ubundi ibijya kubaho byo hari ibyo twari tumenyereye hari bitwavutse bamwe muri twe tunashaje turabisanga byamenyerewe abantu ibyo ntabwo nzirwa njya kubibaza nubwo niyo naba hari hatari ibyo nemera nta mpaka najyamo cyangwa nta rubanza najyamo ndabyihorera bikamera gutyo ariko ibindi by'amafuti bidusanga hano mwebwe abantu bakuze abantu bazima abantu mufite ibyo munyuzemo umuntu akaza akarindagiza igihugu cyose agafata igihugu akakigira ingwate namwe mukarindagira mugakurikira waturuze se ubwo yarakarabye wa mugani w'ikinyarwanda abandi ngo muraho mwagiye mu mashuri mwarize mwaraminuje muraho muri abantu birasi babandi ba VIP warangiza ugashukwa n'umusazi ukamukurikira ntunamubaze utari kurantwara he ariko handi muranabizi hari nabo bicaga hari nubwo abantu bica rimwe niba mujya mukurikira amakuru simbizi nko mu bindi bihugu umuntu umera atyo w'umusazi agatwara abantu akabatwara ahantu abantu benshi magana ngahe akababwira ibyo bakora akababuza kurya akababuza gufata iki akababuza kugera gute abantu bagapfa murabizi murabumva murabikurikira cyangwa n'ibyo mpimba byose nibyo mushaka mwebwe nibyo mushaka kubamo nibyo mushaka uwo muraha muhagarariye abaturage b'u Rwanda barabatoye ngo mwarangiza nibyo murimo niba mushaka kuba pasiteri muve mu budepite mugende mu bapasiteri ariko nabo mbere y'uko muba abo bapasiteri cyangwa muba amazina yabo sinyazi neza ibyo bindi mujyamo mujya gushuka abantu mukabahanurira wabanje ukihanurira se wowe urajya guhanurira abandi bantu ngo babwire ngo bazaba batya wowe wabanje ukamenya ibyo uzaba wowe urahura icyo ari cyo ntazi urajya gushuka abantu ngo biragenda bikajya no muri politiki ni nko kuyobya abantu bakajya mu bwonko bwawe bakaguhindura uko ugomba gutekereza uko ugomba gukora buri kintu ibyinshi ga bizanaturuka no hanze byo kuza kuvuga bahe abanyarwanda ukuntu bagenda n'ibintu bakora mureke tubajanemo urujijo tuba bakaza bigize ibitangaza namwe mugakurikira ntawe utekereza ntawe ubaza ntawe ugira ati nuje hari kesi hari izindi manza nyinshi ngira ngo bashinzwe ubutabera bamwe barabizi erega hari uburyo bwinshi bwo kwica abantu bagapfa bakaremba cyangwa ukabambura ibyabo na bike bari bafite bakayobora hari abandi baza ba bakubwira ko bagiye kukugira umukire
kabanza kwa kaduke warufite tuzana igihumba ukakizana bakaguha bitatu ukagenda ukabuze riya muntu buzuka biya ukongera ukagaruka watanze igihumbi wavanyemo bitatu bikajya kurangira bakuvanyemo 20 ibyo nabyo ntimubizi ntibibabamo hano hari utabizi ibyo rero byavuye naho bijya no mu madini bijya no mu nsengero bijya muki nabyo biba bityo ubu abanyarwanda mwararindagiye mufite icyo kibazo ariko ubundi izo nsengero cyangwa ayo madini n'abayayobora ni ubundi ntibifite uko bigomba kujyaho niba ari ibintu amategeko abigenga niba byujuje ibyangombwa ibyo birumvikana mwebwe nk'abadepite muzashyireho n'uburyo bw'ibyo byangombwa ni ibiki maze rero baragiye ukuntu babarindageza umuntu waje akora ikibi ariko yitwikiriye Imana uhera kuvuga ngo ariko se umuntu uvuga ibintu by'Imana ndamuvugaho Imana ntinyumva nabi ariko uyu muntu uko ari nkawe nawe uko ari umuntu nkawe wagiye ahubwo we yagiye kumwemerera guhinduka Imana gute n'umuntu nkawe ntabwo ari Imana ibyo avuga n'ibyo akora ubukwiriye kugira icyo bibazaho ntabwo mwese mwaba indindagizi mukaba u Rwanda bakarusenya ejo mugasangaga n'ibi byose tuvuga dushaka gukora biteza igihugu imbere hari umuntu waje abica mu mutwe ku buryo n'inshingano mufite cyangwa ari ibyo mwagombaga kwikorera mwebwe ubwanyu ari n'ibyo mukorera igihugu mukabivaho mukajya kubinda na icya mbere ibyo byose mvuga amategeko ariho cyangwa se niba ashaka hari biri na ngombwa kuyanoza hari ibitari biriho muri aya mategeko muri hano n'abandi banyarwanda mushyiraho ayo mategeko atugenga tugomba kubahiriza kugira ngo tutaza kuba abantu baraho bintuza gusa se bigomba kubahirizwa rero ibitubahirije amategeko ntibikwiye kubaho bibira ubwo nabwo nabonye ku midi yabavuga ngo ibi bintu ariko banza perezida atabizi ibintu byo gufunga insengero n'icyaha ndabizi ntabwo nshaka wumpa ruswa ngo munjyaho mu izina ryiza ngo buriya byabaye ko atabizi kandi mbizi ahubwo sinabishaka na busa ibintu by'akajagari ahariho hose noneho niyo byaba biri mu madini ntabyo nshaka nzabirwanya rwose niyo mpamvu niyo mpamvu mwebwe nk'abadepite n'abandi mufatanyije n'izindi nzego hajyeho uburyo buyobora abantu mu nzira yumvikana butafite uwo buhutaza iyo mvuga budafite uwo buhutaza ntabwo mvuga muri abo ngabo babirimo bakora ibyo abo bakwiye guhutara abo mvuga badakwiye kugira icyo bahutaraho n'aba baturage mukwiye kuba muyobora abanyarwanda nibo mvuga abanyarwanda mubeshya
mubeshya mukabajijisha mukabatwara aho badakwiye kuba bajya mukabambura na bike batunze mwebwe mukabigira ibyanyu bigomba guhagarara byanze bikunze. Cya gatatu rero noneho njye nzabagiraho inama nabyo mukakireba niba atari ko bikwiye. Aba bantu bateka umutwe bakanyura muri ibi by'amadini bakanisa mu biki bakambura abantu ibyabo bagatwara amafaranga umutungo wabo biraza gutuma dushyiraho umusoro umuntu araza gutunga umuntu ajye asorera icyo yinjije waba wakinjije ku binyoma wabeshya abantu ukabatwara ibyabo igihe tutara urwo rubanza rutaraba taraciba rw'uko ibyo wakoze ari ibinyoma cyangwa iki bikabanze hajyeho umusoro naho gukora business uyinyujije mu nsengero ngo ntawuza ayo wiba abaturage ati nibura tuzayagabana ajye muri leta ajye gufasha abo tuzasanga baragiriwe nabi ako kajagari gacike kandi ntaho bihuriye iyo babivuga barabidramatize barabikabya bigasa nk'aho leta yafunze insengero yafunze ibintu byacitse bikavuga mu isi yose bigasa nk'aho hateye ikintu cyo kwanga kwemera cyangwa cyo kwanga imana cyangwa cyo kugira mureke kubeshya abantu bareke kubeshya ntaho bihuriye ntabwo uzaza witwikiriye ikinyoma cy'imana ngo wice abantu abo bantu wica n'ab'imana uburenganzira si urabuvana hehe nanjye mfite uburenganzira ubwo wenda nanjye nabuhawe n'imana bwo kurengera abayo so ntabwo waza ngo untere ubwoba ngo ntandambara rwose bigomba guhagarara ndabibabwira kandi bihagarare bitaragera kure cyangwa ngo bitere n'ibindi bibazo bitoroshye bihagarare so abari bazi ko ntabizi ndabwira ngo ndabizi cyane rwose kandi subiremo bikwiye guhagarara bikagira uburyo binyuramo kigiye kubakwa kigiye kubaho hanyuma no mu nzego za leta abazikorera abazirimo abafite uko bemera ibyo bakurikiza babikurikize mu buryo bw'amategeko batandukanye ibintu batandukanye kuba minisitiri ukaba n'umupastor at the same time aho ngaho turahitamo kimwe ntabwo ari icyaha ushobora kuba biba byombi ushobora kuba ibintu byose ariko kugira ngo tutangize akazi dushinzwe gukorera abanyarwanda bigomba kugira uko bitandukana.